Mama we, gafilime gashya twakazanye. Aramudoda. Yii! Ata hakuno dududududu, arabyuka. Filime bakise Imbaraga z'Ubuzima. Yii! Mwenyewe kurikire. Abo ni abakinnyi, ntumbaze amazina, urisomera ba Toxic Watch, ba Forodisi n'abandi. Filime n'Imbaraga z'Ubuzima. Dododododo, arambuka. Mama we, kurikira, amutamo do do do. Mama we, do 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 do, dore kineneko k'ifoto, dore do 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 do. Abasore bari hano, abasirikare, ibyihebe, umuzimu. Filime bahise Imbaraga z'Abazimu. Amutamo do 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 do, kirebe gikuru. Kurikire, maso kureka, mabuno ku ntebe. Mama we, muzimu uri hano ntasanzwe. Filime ntisanzwe. Dore zina n'ibyo bya filime, aho byabereye ni muri P7 Studio, niho hakore filime. Cyangwa batubwira ngo kera habayeho ishyamba, nta muntu wapfa kuginyuzamo uko abonye. Mama we, iryo shyamba warinyuragamo ngo yarapfaga, kandi ikindi yaricwaga. Tangiye batwereka abasore babiri. Yii! Tudududududu, ibyihebe byagarutse. Iki cyihebe damiye ni igikata, uwo yacinze bamwita Joseph, ntasanzwe ariba na Mvugisaka, yiba na Mucikopa, ntakatira n'imitwe, ni ugukata, niko Damiye yabwiye Joseph. Kurikire, ntagire kagucika. Mama we, filime ni sasi, byabereye muri PV7 Studio. Azamura inkota, uyu ntasanzwe, ntabwo mushobora gukorana muri filime yabanje, ni igisambo, ntacyo agarukira. Uyu ariba, arisekera, uyu ntasanzwe. Hari uwazaga iyi mihanda, batubwiye ngo ntawayinyuragamo, uwayinyuragamo yayigwagamo. Dudududu, agasore karo karakeye sha. Yii! Kwiga biratangiye. Ibaze gufata Damiye na Joseph, kandi ni ibyihebe biriba, my friend. Barerekeza imihanda, bava mu y'amashyamba. Gasore karatambuka na za timba z'ibihumbi 50, ibyihebe birakareba. Ibi ni ibisambo, ntacyo bagarukira. Mama we, yumvire rwa mutipa twagafungu wamwomeka ngo asabe amafaranga. Yii! Nakumbe aba basore sawa, bariba, ntacyo bagarukira. Barerekeza dududududu, ariko byo basa nk'ibisambo. Ewana, barerekeza imbere. Katurebe filime bahise Imbaraga z'Ubuzima, ntucikwe, ntagire akagucika. Baragiye berekeza ku musore, nta kindi. Amaye arakocinga, arangije amushyiraho imbunda. Yii! Kuramo imyenda hakurya, inkweto hakurya, terera hakuno. Sore akuramo, saha arubaha. Rebe kandi uyu bari gukiniraho nawe ntiyoroshye, akocinga irya kabiri. Zima ni danger. Filime bahise Imbaraga z'Ubuzima. Aka gapeti tukaretse kakagenda kazaturaburiza. Wowe icyo tugiye gukora ni iki? Gafata ugatera ibitugu. Gahunda ni ukumujyana mu ishyamba. Filime niko batubwiye, ubyibuke batubwiye ngo iri shyamba sa ntakurinyuramo uko yiboneye, kuko uwarinyuragamo yaricwaga. Barangije umusore bamwambuye ibye, bamwerekeza ajya mu ishyamba. Biraherera he sasa? Rero barigendera, bamujyana mu ishyamba. Dukurikire. Bata hasi aba n'ibisara, kocinga ari mutamo, nta mikino. Abasore bashaka amafaranga, igikenewe ni ifaranga, my friend. Barangije nuko umusore yapfuye. Mama we, musore nuko yapfuye, yishwe n'ibi byihebe Damiye ndetse na Joseph. Barerekeje uw'ishyamba, birerekeza esasi. Bageze aho kugabanira. Mama we, basore bara ni ibisambo, ntibasanzwe, ntacyo batiba, n'amasogisi ntibakatira, kimwe cyose barajyana. Ntabwo rwa mbere asangamo sheke, arazipo. Rwa kabiri asangamo ifungo, ariyamira. Tega amatwi. Nari weretswe ibyaye byo gusenga za Kanyari. Ngo amafaranga yeretswe bari Kanyarira, nawe unyumvire. Ushaka kuwutsinda. Mama we, kurikire. Kwibana na Joseph ni nko kwibana intare nk'inyama. Ni ukuri umuntu ukajyana n'intare kwiba inyama. Joseph uri hano akunda ubusambo kandi ntamuhagira. Urebe tututututu, arakingura, aramureba, aramufima. Kurikire. Barangije basubiranamo. Ke bahisemo kutazongera kwibana n'ininja tu ata hasi. Joseph uri hano aribo, nawe mwibanye akakwica nta mishinyiko. Tutututu, hatunga ntiyoroshye. Hakurya bamutayemo Joseph, bamukura amenyo. Yihi, arangije arakingura atarineti hakurya. Urebe Joseph, nakubwiye ngo uyu ariba ku buryo nawe ubwawe yakwiba tu. Akuramo icyuma, hatanga, ahamagara, hamagara. Uyu ni umuhatari, kubita hasi konye kariya kantu tu. Joseph tu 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 tu, bajya ifoto. Arangije yerekeza ku ruhande, akurayo umwe imbunda, undi icyuma, arakosha. Arangije Joseph, nakubwiye, bantu mwiba murebe, mwarangiza mukibana n'ininja. Tekereza byiga mwibanye, ariko urebe akwicishije intwaro wizane. Joseph nta mikino ku ifaranga, nta n'impuhwe, akunda amafaranga ashaka ntibyoroshye. Yamuhaye faka, yarengejeho faka, ntaho bibera. Agafilime bakise Imbaraga z'Ubuzima. Naho kumva umusore wacu ntabwo bamurase mu mutwe, ahubwo barase mu kwaha. Nyuma y'ukwezi, niko filime itubwiye, baratwereka umupfumu. Sasa tumbaze uyu mupfumu nimba bijya. Kurikire. Damiye yabonye nta gisubizo, arangije arerekeza, yerekeje kujya kwa Gihanga. Mana yanjye, igisabo cy'ikiyebe cyabonye nta zindi nzira. Nawe nujya nta zindi nzira, ujya ushaka izoje zakugeza aho ugomba kujya. Mama we, yagiye kurogesha, yagiye kurogesha Joseph bamutwaye amafaranga. Nuko yageze ku mupfumu. Yihi, kurikire turebe uyu mupfumu niba yabishobora koko, akaba yagarura Joseph. Aho niho byabereye, aho niho byabereye. Filime kora utumanyere rwo Joseph mu ishyamba, aragenda tututututu, arerekeza no kumbi. Dore wa mupfumu ari sérieux, abyutsa nyanyenyewe nyir'amafaranga, mwenyewe yarakangutse. Biraherera he? Mukibuke filime. Arakurura, mama we, tutututu, wa mupfumu ari sérieux. Umupfumu ntabwo yoroshye, sa n'uwo bishe, amugeza amutura inota nk'ingahe baramutuye. Gahunda ni ukujya guhiga, ubu ngubu nawe bagarukiyeho, ni ukumuzimu.